Hello, how are you? It is a great pleasure to find all of you here on Nitchamozi TV. Thank you so much. Welcome in today's lesson where we are going to learn some Kinyarwanda proverbs and we shall try to translate them or to change them in English so as to enrich your conversation skills. Ni gute ushobora kubwira umuntu ngo igiti kigororwa kikiri gito? Uzangaye gutinda ariko ntuzangaye guhera. Akabaye icwende ntikoga ndetse n'indi migani itandukanye tuvuze kubona uno munsi. How can you just tell a person or how can you say those proverbs in English? That's why you should learn this lesson till the end. Niyo mpamvu ugomba kwiga rino somo kugeza rirangiye. So first proverb or Kinyarwanda proverb is igiti kigororwa kikiri gito. Ni gute wabivuga mu Cyongereza? So try it, and I want just to give you 3 seconds, and after I will come and tell you the real translation of this Kinyarwanda proverb. So let's go. 1, 2, 3. Thank you so much. Uku ushobora kuvuga rero ngo igiti kigororwa kikiri gito. In English you can say strike the iron while it is still hot. Strike the iron while it is still hot. Yeah, ntabwo uri buze kujya nujya gushyira mu Kinyarwanda kuvuga ngo igiti kigororwa, ntabwo buze kuvamo, ahubwo iyo ari umugani tugenekereza, turawugenekereza se mu rundi rurimi ho uwo mugani wavuga gute, ntabwo tuze kubitranslatinga word by word. Yeah, igiti kigororwa kikiri gito, cyangwa ushobora kuvuga ko umwana ushobora kumuhana cyangwa kumukebura akiri mutoya. In English you can say strike the iron when it is still hot. Like kubita, cyangwa se umuzungu yavuze ngo kubita like icyuma mu gihe kigishyushye nibwo just kibasha gukunda cyangwa kuvamo shape ushaka. Thank you so much. So the next proverb, Kinyarwanda proverb is uzangaye gutinda ntuzangaye guhera. Umugani wa kabiri n'umugani uvuga ngo uzangaye gutinda ntuzangaye guhera. How can you say so in English? Again, I give you 3 seconds, and after I will come tell you the real translation of this proverb. Yes, 1, 2, 3. Thank you so much. In English, uzangaye gutinda ariko ntuzangaye guhera, we can say better late than never. Better late than never. Thank you so much. The next or third proverb is akabaye icwende ntikoga. Akabaye icwende ntikoga. Now try this proverb. Gerageza umugani ushyire mu Cyongereza, and I will tell you the real one. Yeah, I will tell you the real translation, but try to change it in in English. Akabaye icwende ntikoga. Still, I give you 3 seconds. 1, 2, 3. Great, done well. So akabaye icwende ntikoga, in English you can say a leopard can't change its spots. A leopard can change its spot. Nujya kwibaza ngo ese icwende ni in English ni iki cyangwa se akabaye, and I know you even you cannot translate akabaye in English, sorry, in English. Yeah, iyo uhindura umugani uvana mu rurimi rumwe ukira mu rundi rurimi, ntawe, just you don't change word by word, just you try to have the related one. Ugerageza kureba se umugani ukoresheje mu rundi rurimi cyangwa se ukawugerekereza uvuga kimwe n'uwo nguwo urimo ushaka gushyira mu rundi. So the next one is ugiye uryasazi azirya ari mbisi. Ugiye uryasazi azirya ari mbisi. How can you say it in English? Great job. So in English you can say when in Rome, do as the Romans do. When in Rome, do as the Romans do. Cyangwa se niba uri Roma ubwo nyine ukora nk'ibyo Abanyeroma bagira ute bakora. Ugiye uryasazi azirya ari mbisi. When in Rome, do as the Romans do. Yeah.
ugiye uryasazi azirya ari mbisi. Even the next word, the next proverb, Nyarwanda proverb is ibyo ubibye nibyo usarura. Ni gute wabwira umuntu ngo ibyo ubibye nibyo usarura? Urugero, umuntu yaje hano akurikira Nitcha Moses TV, akurikira amasomo cyangwa, and then after period of time that person is just speaking English. Ibyo ubibye nibyo usarura. Kuko wakurikiye, and that's why you are speaking English. Cyangwa se niba utarigize uha agaciro like amasomo cyangwa hano kuri Nitcha Moses TV, ubwo nyine ibyo ubibye nibyo usarura. Kuko utize ukurikira, you cannot know these kind of proverbs even in English. In English, ibyo ubibye nibyo usarura, you can say you reap what you sow. You reap what you sow. Wonderful. So the last Kinyarwanda proverb cyangwa umugani wa nyuma w'Ikinyarwanda tuvuze kure mu munsi uvuga ngo ibishashagirana byose si zahabu. Ni gute wabwira umuntu ngo ibishashagirana byose si zahabu in English? I give you another 3 seconds just to think, and you tell me in the comment section. 2, 3. Wonderful. Ibishashagirana byose si zahabu. When it comes in English, you can say all glitters are not gold. All glitters are not gold. So thank you so much from today. Cyangwa guhera uno munsi ndakeka ko mugira uganira na mugenzi wawe in English. Try to use these proverbs will just mean something big in your communication, in your conversation with your friends or with your colleagues. Thank you so much, and try to share this video or this lesson to your friends. Gerageza iri somo niba rigufashije urisharing cyangwa ubisangize inshuti zawe kugira ngo nabo babashe kunguka ubumenyi. Thank you so much. Bye.